zira bwawe, ukamenya n'ububasha n'ubutware bwawe. Nawe iyo usaba ibintu ufiteho ubutware udakwiriye gusaba, nabwo uba usaba nabi, umara igihe utasubizwa. kuko hari ibyo ufiteho ubutware bitari mu ijuru, biri imbere yawe, bisaba ko umenya ubutware ufite ugakoresha ubutware. Ndimo ndababwira icyo Yakobo yavuze ngo murasaba ntimuhabwe kubera ko musaba. Ubuzima bw'urubyiruko kugira ngo mubeho, mube bazima bazira imize, banazira n'ubukene, banazira na karande n'ibindi byose. Cya kabiri bavuze ko musengera akazi kwirukana ubushomeri. Cya gatatu igihugu n'itorero. Imana ibahe umugisha. Ndagira ngo tubumbure Bibiliya zacu, ko ndaje mvuga amagambo abiri, ariko tubanza dusome ibi byanditswe. Ndaje mvuge ingingo ebyiri inyigisho yanjye. Ejo ningira amahirwe nkongera kubana namwe mvuye i Kayonza kare, nzakomereza kuri ayo magambo abiri. Nshaka ko tuganiraho mu minota mikeya tugasenga. Abefeso igice cya mbere, urasoma neza uhereye ku murongo wa mbere. Ni inkuru ndende, nshaka ko tuyisoma yose twitonze, kuko uru ni urwandiko, ntabwo ari igitabo, ni urwandiko. Uwanditse yanditse afite uwo yandikira. Tugiye gusoma kugira ngo twumve icyo yandikiye uwo yandikiraga, niba natwe kitureba. Uhereye ku murongo wa 3. Abefeso igice cya 3. Imana y'Umwami wacu Yesu Kristo ariyo na se ishimwe, kuko yaduhereye muri Kristo imigisha yose y'umwuka yo mu ijuru, nk'uko yadutoranirije muri we isi itararemwa, kugira ngo tubabera tutariho umugayo imbere yayo, kuko yabigambiriye kera kubw'urukundo rwayo ko duhinduka abana bayo, tubiheshejwe na Yesu Kristo kubw'ineza y'ubushake bwayo, kugira ngo ubuntu bwayo butagira akagero bushimwe ubwo yaduhereye mu mukunzi wayo. Niwe waduhesheje gucungurwa kubw'amaraso ye, ariko kubabarirwa ibicumuro byacu nk'uko ubutunzi bw'ubuntu bwayo buri, ubwo yadushagarijeho bukatubera ubwenge bwose no kumenya, itumenyesheje ubwiru bw'ibyo ishaka kubw'ineza y'ubushake bwayo, ari byo yagambiriye kera, kugira ngo ibihe nibisohora ibone ko iteraniriza ibintu byose muri Kristo, ari ibyo mu ijuru cyangwa ibiri mu isi. Kubw'uwo natwe twarazwe umurage, tubitoranyirijwe kera nk'uko Imana yabigambiriye, ikora byose nk'uko ibishaka mu mutima wayo, ngo tube abo gushimisha ubwiza bwayo, twebwe abiringiye Kristo uhereye kera. Niwe namwe mwiringiye mumaze kumva ijambo ry'ukuri, ari ryo butumwa bwiza bw'agakiza kanyu, kandi mumaze kwizera niwe wabashyizeho ikimenyetso, ari cyo Mwuka Wera mwasezeranijwe, uwo twahawe ho ingwate yo kuzaragwa mu murage, wo kuzaragwa wa murage, kugeza ubwo abo Imana yaronse ibacungura ubwiza bwayo bushimwe. Nicyo gituma nanjye maze kumva uburyo mwizera Umwami Yesu mugakunda abera bose, mbashimira Imana urudaca, nkabasabira uko nsenze, kugira ngo Imana y'Umwami wacu Yesu Kristo ariyo Data wa twese w'icyubahiro, ibaho umwuka w'ubwenge no guhishurirwa, bitume muyimenya, ngo amaso y'imitima yanyu abone uko ahweza, mumenye ibyo mwiringizwa n'iyabahamagaye, mumenye n'ubutunzi bw'ubwiza bw'ibyo azaragabera, mumenye n'ubwinshi bw'imbaraga zayo butagira akagero, izo iha twebwe abizeye nk'uko imbaraga z'ububasha bwayo bukomeye ziri, izo yakoreye muri Kristo ubwo yamuzuraga mu bapfuye, ikamwicaza iburyo bwayo ahantu ho mu ijuru, imushyize hejuru y'ubutware bwose n'ubushobozi bwose n'imbaraga zose n'ubwami bwose
n'izina ryose rivugwa uretse muri iki gihe gusa, ahubwo no mu bihe bizaza. Kandi yamuhaye gutwara byose, ibishyira munsi y'ibirenge bye. Imuha itorero ngo abe umutware waryo usumba byose, naryo ribe umubiri we ushyitse kandi ushyikirwamo na byose. ushyitse kandi ushyikirwamo na byose. Amena. Yesu nashimwe. Aya magambo iyo uyasoma, nongere mbasabe ngo nitunava n'aha n'uyu munsi muyasome cyane, ariko noneho uyasome witonze ushaka kugira ngo wumve uyu muntu ari wowe yandikira arimo arakubwira iki. Amena. Umuntu wese iyo agiye kwandikira undi abiterwa n'urukundo amukunze, kandi agerageza kurushyira mu nyandiko. Usoma rero urwandiko rw'uwamwandikiye nawe arusoma yiteguye kwakira urukundo amwerekeye mu nyandiko. Haleluya. Bitewe na distance. Muri aya magambo twumvise, ndashaka kuvuga ku bintu bibiri byubaka destiny yawe, cyangwa bibohora destiny yawe. Imana yacu ishimwe cyane muri uko gusenga. Umukristo wananiwe gusenga, destiny ye iraburabuzwa, iradindizwa, Satani aranamwibaga akayobana na destiny ye. Aya ni amagambo avuga cyane kuri destiny. Uru rwandiko Pawulo ajya kwandikira ababera, abakristo yandikiye, yashaka kubereka destiny Imana yabashyiriyeho. Destiny ni umugambi w'ubuzima bw'umuntu bwateguwe wataranabaho. Icyo bita destiny. Destiny ni ikintu cyateguwe, giteguriwe umuntu ataratangira ubuzima. Haleluya. Noneho yaza gutangira ubuzima, akaza atangira ubuzima already bwamaze gutegurwa, bwuzuye, nta kindi kiremwa, nta kindi kiburemwamo, ahubwo bwuzuye. Ahubwo uje kubutangira kububaho. Haleluya. Uje gutangira kubaho. Niba ufite imyaka 30, umaze imyaka 30 ubaho ubuzima Imana yateguye utaratangira kubaho. Now, niba urimo kubaho uko bidakwiriye, ntabwo ari wowe n'umwanzi uburabuza destiny yawe, cyangwa uburabuza wowe ngo udahura na destiny yawe. So iyo tugiye gusenga rero, haleluya, buri muntu wese kuri iyi si akwiriye kubaho mu nzira imugeza ku buzima Imana yamuremeye kubaho. Ntabwo ubuzima hano ari chance, ntabwo ari chance. Haleluya. Ntabwo ari chance, si amahirwe, ni destiny. Noneho turi mu isi tutarakizwa, Bwana sifiwe, byitwa amahirwe, turiho by chance, nahiriwe, ni ukugerageza, ni ugushakisha. Ariko iyo tumaze gukizwa nibwo tuza kumenya ukuri kukatubatura, nk'uko twize ku cyumweru gishize. Yesu ashimwe cyane. Iyo tumenye ukuri rero, ukuri kuratubatura. Kutubatura gute? Kudusubiza mu murongo w'ubuzima twaremewe. Somera umurongo wa 5, tugiye kugenda gato gato. Ndimo kuvuga kuri destiny. Kuko yabigambiriye kera. Yabigambiriye kera. Uwiteka yagize gute? Yabigambiriye kera. Ibyo urimo usengera, ibyo urimo ukeneye, ibyo urimo wifuza, ibigukwiriye byose, ntabwo Uwiteka ari bubitekereze igihe wasenze. Urimo uranyumva? Ntabwo ari bubitekereze ko bigukwiriye igihe wasenze, ahubwo yabigambiriye kera. Yabigambiriye kera utarabaho. Ndacyakora introduction, hanyuma ze kuguha ingingo ebyiri zidufasha twinjire no mu gusenga. Kuko yabigambiriye kera. Kubw'urukundo rwayo. Kubw'urukundo, si kubw'imirimo, si kubw'iki, nta n'ikindi wakora.
yabigambiriye kera. Icyo Satani arwanya mu buzima bwawe cyangwa ku buzima bwawe ni ikintu azi, abona, agirira ubwoba Imana yagambiriye kera. Ubuzima waje ku isi hano ujya kuza ntiwasabye kuza, ndetse iyo haza ku burenganzira bwo gusaba no kubanza kureba iyo tuza, ntawe uba waraje muri twese. Turebye isi ukuntu imeze, ariko twaje not by accident, ntabwo twaje ku mpanuka. Haleluya! Twaje kubaho ubuzima bwagambiriwe kera. Twaje kubaho ubuzima bwagambiriwe kera. Kuki dustragoringa rero niba ubuzima twaje kubaho bwaragambiriwe kera kandi bukagambirirwa n'Imana kubw'urukundo rwayo? Komeza. ko duhinduka abana bayo. Ko duhinduka abana bayo. That's our destiny. Our destiny ivugiyeho ngo Imana yabigambiriye kera ko twebwe duhinduka abana, turi abana b'Imana rero. Wifashe ubu buzima bwawe ukabushyira muri uyu mwanya w'iyi destiny, wareba imibereho urimo, wareba n'Imana y'urukundo ishobora byose, remyenyeri n'ibindi byose, ugasanga wajya kubihuza ukumva ntibihura. Ushobora kuvuga ngo iyi Mana niba ndi umwana akaba ari data, ntabwo iri feye. Amen. Ntabwo iri feye. Ni gute naburara kabiri gatatu? Ni gute n'abandi muri gato? Ni gute n'aba mpfapfana gutya? Ni gute pe isi nte? Yesu ashimwe cyane. Niba koko naragambiriwe kera kuba umwana we. Ibyo nibyo nifuza ko tuganira, niba bishoboka uyu munsi cyangwa ejo tuzabiganira mu izina rya Yesu. Yesu ashimwe cyane. So ikintu cya mbere ni ukubanza kumenya ngo yabigambiriye, that is destiny. Uwiteka arimo aravuga kuri destiny. Yabigambiriye kera ko duhindurwa abana be. Now guhindurwa abana be hari process yateguye, si twe twabiteguye, si natwe twakwihindura, ahubwo yashyizeho inzira uburyo duhinduka abana be. Ndimo ndabashyiramo ibibazo byinshi kugira ngo mubone ibisubizo byinshi. Amen. Icyambere ngira ngo usobanukirwe nuko uri hano ufite destiny. Uri hano kuri iyi si ufite destiny. Itari chance, itari amahirwe, yateguwe n'Uwiteka Imana. Destiny irahari, yateguwe n'Uwiteka Imana. Kandi yayiteguye kera wowe utaraba. Yesu ashimwe cyane. So ubuzima bwacu burahari. Umujura wa destiny tugomba gushaka ibihiri, tugashaka inkoni, tugashaka ibyangombwa byose, tukirukankana uyu mujura wiba destiny. Hallelujah. Wiba destiny. Abenshi tubaho ubuzima twaribwe. Byanditswe biravuga ngo iyo umujura afashwe akwiye gukubitwa 7, akwiye gukubitwa inkoni kugeza agaruye ibyo yibye inshuro 7. Biranditse hano. Bwana sifiwe. Twaribwe. Yesu ashimwe cyane. Suko ari bwo buzima twaremewe, ahubwo twaribwe. Hari umujura waje ariba. Yahereye kwa Adamu ariba. Ariko Imana ishimwe ko Yesu yaje kugira ngo aducungure. Kuducungura ni ukuvuga iki? Kongera kutugurura, kutugarura atuguze bushya, kugira ngo atugarure muri destiny. Hallelujah. Somera umurongo wa 7. Niwe waduhesheje gucungurwa. Niwe waduhesheje gucungurwa kubw'amaraso ye. Kubw'amaraso ye. Ariko kubabarirwa ibicumuro byacu. Nk'uko ubutunzi bw'ubuntu bwayo buri. Nk'uko ubutunzi bw'ubuntu bwayo buri. Nagira ngo makinga amagambo abiri hano. Destiny yashyizweho n'urukundo rwayo. Gucungurwa, kugarurwa mu byo twibwe, bigarurwa n'ubuntu bwayo.
niwe waduhesheje gucungurwa ku bw'amaraso ye. Haleluya. Tubiheshejwe n'iki? Ku bw'iki? Aho wari ugeze nyine. niwe waduhesheje gucungurwa ku bw'amaraso ye. Ku bw'amaraso ye. Ariko kubabarirwa ibicumuro byacu. Ariko kubabarirwa ibicumuro byacu. Nk'uko ubutunzi bw'ubuntu bwayo. Nk'uko ubutunzi bw'ubuntu bwayo buri. Ubuntu bw'Imana nibwo butugarura muri destiny twavukiye kubaho. Ubuntu bw'Imana bubonekera muri Kristo Yesu amaze kuducungura, adutandukanije n'imbaraga z'umujura, adutandukanije naho umujura ahagarara kutwiba no kudukandamiza, amaze gukuraho ibyaha ku bw'amaraso ye. Noneho ubuntu bwe buratugarura. Bugira gute? Buratugarura. Butugaruye hehe? Muri destiny. Yesu ashimwe cyane. Ntabwo nshaka kwihuta, ndashaka kugenda gakeya. Kucyo nifuza no kugira ngo numenye destiny yawe, numara kuyimenya uranasenga neza. Yakobo aravuga ngo murasaba ntimuhabwe kubera ko saba nabi. Turaza kureba ni gute umuntu asaba nabi kandi asaba ibyo ashaka, ibyo akennye. Urasaba ibyo ukennye ntubibone kubera ko usaba nabi. Igihe cyose usabira hanze ya destiny uba usaba nabi. Yesu ashimwe cyane. Ariko iyo amaze kumenya destiny, iguha uburyo usaba, iguha uburyo usenga. Destiny iguha uburyo usenga. So icyambere, ubuzima bwawe ntiwabugura amafaranga. Amina. Emetre yahoze avuga ati turashima Imana ko ntawagiye Rusororo cyangwa Busanza. Suko abagiyeyo ari uko babuze ikiguzi cyo kubaho, natwe suko twabonye ikiguzi cyo kubaho kugira ngo tutajyayo. Urukundo rw'Imana. Amina. Destiny y'ubuzima bwawe yashyizweho kubw'urukundo, ntabwo yashyizweho kubw'ikindi. Ni Imana kubw'urukundo rwayo yarakuremye, iragutaka, ikugira gutyo, igushyiraho ubuzima uzabaho from day one. Iguha ababyeyi. Haleluya. Iguha igihugu, iguha ubwoko, iguha ahantu, iguha amateka, iguha ibihe. Ibyo byose ari urukundo rwayo. Ariko uhura n'umujura. Abenshi destiny zacu twazibiwe mu babyeyi kera. Twavutse dusanga umujura yaragize gute, yarejeje inzu, n'ababyeyi bacu batarabaye muri destiny zabo, nabo bakomokaho batarabaye muri destiny zabo. Umujura yaribye yarasiribanze. Tuvukira mu bukene kuko umujura yagize gute, yibye. Niyo mpamvu abantu bajyaga kuraguza kubera kwiheba no kutagira icyerekezo. Ariko Imana ishimwe ku bwa Kristo. Imana ishimwe ku bw'ubutumwa bwiza bwatumye tumumenya. Nawe aravuga ngo rero ubuntu bwe, haleluya, amaze kuducunguza amaraso ye, ariko kubabarirwa ibyaha byacu, nk'uko ubutunzi bwe bw'ubuntu bwe bungana, bwaje kugira gute? Ubwo yadushagirijeho. You need grace. You need grace. Ukeneye ubuntu nshuti yanjye bugusubiza muri destiny. Ntabwo ukeneye indi migenzo n'indi mihango, ukeneye ubuntu bw'Imana muri Kristo Yesu kugira ngo abugusagirizeho. Dusoma umurongo wa mbere ngo Imana Data ishimwe yaduhereye muri Kristo Yesu imigisha yose yo mu buryo bw'umwuka. Haleluya. Now adusagirizeho ubuntu butugarura muri destiny yibwe. Umujura ruke ibyo yariye, agarure ibyo yajyanye, tusubire muri destiny yacu kubera ubuntu. Ubwo buntu bukatubera ubwenge bwose no kumenya. Nta gifaransa kidushyira muri destiny, nta cyongereza cyadusubiza muri destiny, nta kinyarwanda cyadusubiza muri destiny, nta level of education nubwo kwiga ari byiza, but the grace of
God yaduhindukiye ubwenge no kumenya. Haleluya. Ubuntu bw'Imana yadusagirijeho nibwo buduhindukira ubwenge no kumenya, bukatubohora ku ngoyi y'umwanzi, bukatugarura mu rukundo rw'Imana kubw'imbabazi zayo twaboneye muri Kristo tugacungurwa. Haleluya. Imbabazi ziduhesha ubuntu buduhindukira ubwenge. Isi yatubona ikabona, oh my God, aba bantu according to the standards of this world, ari ibiri mu ijuru cyangwa ibiri mu isi. Exactly. Ari ibiri mu ijuru cyangwa ibiri mu isi. Yageze ku murongo wa 15 aravuga ngo iki? Nicyo gituma nanjye maze kumva uburyo mwizera umwami Yesu. Nicyo gituma maze kumva uburyo mwizera umwami Yesu. Mugakunda abera bose. Mugakunda abera bose. Mbashimira Imana urudaca. Mbashimira Imana urudaca. Nkabasabira uko nsenze. Mbasabira uko nsenze. N'icyo abasabira? Kugira ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo, Imana y'umwami wacu Yesu Kristo, ariyo data wa twese w'icyubahiro, ari nawe data wa twese w'icyubahiro, ibaho umwuka w'ubwenge, abaho umwuka w'ubwenge ari bwo buntu no guhishurirwa, abahe guhishurirwa ariko kumenya, bitume muyimenya. Bitume muyimenya. Ngo amaso y'imitima yanyu, noneho amaso y'imitima yanyu abone uko ahweza, areba ibyo atarebaga, mumenye ibyo mwiringizwa n'iyabahamagaye, kugira ngo mumenye neza ibyo mwiringizwa n'iyabahamagaye, mumenye n'ubutunzi, mubashe no kumenya ubutunzi bw'ubwiza bw'ibyo azaraga abera, bw'ubwiza bw'ibyo azaturaga. Turabumenya turaha, ntabwo tuzabimenya tugeze mu ijuru, ahubwo turabumenya turaha. Tumenye ubwiza bw'ubutunzi bw'ibyo azaraga abera. Mumenye n'ubwinshi bw'imbaraga zayo, tumenye n'ubwinshi bw'imbaraga zayo butagira akagero, butagira akagero, iziha twebwe, izo mbaraga iha twebwe. Buretse gatoya. Haleluya. Urukundo, ubuntu, ubwenge no kumenya bikaguhesha iki? Imbaraga iziha twebwe, ntabwo iziha abamarayika. Imbaraga, tumenye imbaraga izo iha twebwe. Iyo rero ugiye gusenga, iyo utaramenya imbaraga uhawe, imbaraga ubundi umuntu ahabwa imbaraga zo gukora iki? Ubundi imbaraga ni iziki? Imbaraga ubundi ni iziki? N'umutako. Imbaraga nizo gutaka hano. Iyo wumvishe imbaraga, dutekereze birenze ibisanzwe. Imbaraga ni iziki? Nizo gukora? Nizo kugera gute? Mumbwire, nizo kugera gute? Nizo kwambara? Nizo kugera gute? My goodness. Nizo kugera gute? Iziha twebwe abizera, zije ari ishati yo kwambara, nizo gukora. So his power must work. Imbaraga duhabwa zigomba kugera gute? Uyu mugoroba urasenga mu izina rya Yesu. Haleluya. Iziha twebwe imbaraga. Kuki ziduha? Nuko tutazifite, umujura afite imbaraga. Icyatwibye gifite imbaraga. Icyo tubura cyajyanywe n'umunyembaraga. Mwami araduha imbaraga zo gukora. Haleluya. Ndasenga Imana ngo ubyumve bihishurirwe nyuma y'aya masengesho. No muri aya masengesho ntiwongere gukorera mu maganya, ukorere mu haleluya, ukorere mu mbaraga, utekerereze mu mbaraga, wiringirire mu mbaraga, ugendere mu mbaraga, usengere mu mbaraga, uhabwe mu mbaraga. Iziha twebwe, ntabwo ari iziha abamarayika. Ariko iyizi imbaraga utarazimenya, ubasha gusengera hanze ya destiny. Iziha twebwe. Umwanzi ye kutwiba ngo dukomeze kuduhuma amaso, tuhumuke tumenye ko duhabwa imbaraga muri Kristo. Ibi bintu ntabwo ari ibyo gusenga ngo tuzajye mu ijuru, si idini, ni urugamba.
tugomba kubohoza ibyacu. Nicyo gituma duhereza iki? Komeza. iziha twebwe abizeye, iziha twebwe abizeye, nk'uko imbaraga z'ububasha bwayo bukomeye ziri. uko imbaraga z'ububasha bwayo ziri. izo yakoreye muri Kristo, izo yakoreye muri Kristo, ubwo yamuzuraga mu bapfuye, ikamwicaza uburyo bwayo, yego, ahantu ho mu ijuru, yego, imushyize hejuru y'ubutware bwose, hejuru y'ubutware bwose, n'ubushobozi bwose, hejuru y'ubushobozi bwose, n'imbaraga zose, hejuru y'imbaraga zose, n'ubwami bwose, hejuru y'ubwami bwose, n'izina ryose hejuru y'izina ryose rivugwa muri iki gihe gusa, irivugwa muri kiriya gihe gusa, no mu gihe, ahubwo no mu bihe bizaza, ahubwo no mu bihe bizaza. kandi yamuhaye gutwara byose. Uwiteka arangije amuha gutwara byose, ibishyira munsi y'ibirenge bye. Uwiteka abishyira munsi y'ibirenge bye, uwo ni Kristo. imuha itorero ngo abe umutwe waryo. Arangije amuha itorero si inyubako, amuhereza twebwe abizera ngo tumubere umubiri, aho za mbaraga ziri bugaragarire zigakora. naryo riba umubiri we. Itorero twebwe tuba umubiri, abo umutwe bivuze umuyobozi, atuyobore muri iyi nzira twari twaratakaje, natwe tumubere umubiri ushyitse. umubiri ushyitse aricyo dukora, gutegura umubiri, kwigisha buri munsi, ni ukugira ngo umubiri ube ushyitse kandi ushyikirwamo na byose. noneho iby'Imana ivuga byose bishyikire muri uwo mubiri. It's in you, ni wowe, ni muri wowe bigomba gushyikiramo byose. Barayese icyubahiro. Now, ibintu bibiri nshaka kuvuga kugira ngo dusenge. Gusenga kose kuri buza n'umusaruro kubanzirizwa n'ibintu bibiri. Icyambere ni ukumenya uburenganzira bwawe. Yesu ashimwe cyane. Amen. Kumenya uburenganzira bwawe. Iyo utaramenya uburenganzira bwawe, gusaba nabi, umujura akomeza kugutegeka. Ugomba kumenya uburenganzira bwawe. Haleluya. Gusenga kuri buzana impinduka, ukagera ku musaruro, ukagaruka muri destiny yawe. Icyambere bigusaba ni ukumenya uburenganzira bwawe. Hari igihe dusaba ibintu tudafiteho uburenganzira ntidusubizwe, kuko tutabifiteho iki? Uburenganzira. Tukayobwa no kutamenya, kugira ngo tudasenga uko bikwiriye. Ibyo twakabaye dusaba ntibiba ari byo dusaba. Iyo uje ugasaba ikintu udafitiye uburenganzira imbere y'Imana, ntabwo ugihabwa, kandi Imana ikaguma ari Imana. Bwana Yesu asifiwe sana. Icya kabiri, kugira ngo gusenga kuzane umusaruro, ni ukumenya ubutware ufite. Yesu ashimwe cyane. Icyambere ni ukumenya uburenganzira ufite. Rubyiruko, mwebwe imbere yanyu, reka mbahe practical example. Imbere yanje hari imyaka itarenze 30, mfite imbaraga itarenze 30. Imbere yanyu mwese uko mwicaye aha ngaha hari imyaka 50. Bwana sifiwe. Haleluya. Haleluya. Mufite ibintu byinshi musabwa gukora. Ntabwo ukwiriye kujenje ku buzima. Biragusaba kumenya uburenganzira bwawe, ukamenya n'ububasha n'ubutware bwawe. Now, iyo usaba ibintu ufiteho ubutware udakwiriye gusaba, nabwo ubusaba nabi, umara igihe utasubizwa, kuko hari ibyo ufiteho ubutware bitari mu ijuru, biri imbere yawe, bisaba ko
umenye ubutware ufite ugakoresha ubutware. Ndimo ndababwira icyo Yakobo yavuze ngo murasaba ntimuhabwe kubera ko musaba. Hari ibyo dusaba ntiduhabwe kubera ko tutabifitiye n'iki uburenganzira, cyangwa tutamenye uburenganzira bwacu tubisaba. Ugasaba wihohora, ugasaba wiganyira, ugasaba utazi kuri unabihabwe, ugasaba utazi ko unabikwiye. Yesu ashimwe cyane. So iyo usabye ibintu uzi ko ufitiye uburenganzira imbere y'Uwiteka Imana. Hari umugore muri Matayo, umugore utari umwisirayeli, yari ufite umwana urwaye igicuri. Amina. Aha, haleluya. Urwo rugero umusomyi wa Bibiliya arimo ararushaka. Noneho ngo abona Yesu ari kumwe n'abigishwa be, araza aramutakira ati mwigisha, umukobwa wanjye araruhijwe, mwana wanjye araruhijwe, mbabarira unkirize umwana. Wahagezema? Bageze mu bantu, umuntu araza aramwegera aramupfukamira, aramubwira ati mwami, babarira umuhungu wanjye kuko arwaye igicuri. Kiramubabaza cyane kuko kenshi ntabwo ari uwo nguwo, ndavuga umugore. Ni umugore uwo yabwiye ngo ibiryo by'abana ntabwo nabihereza imbwa. Nagira ngo wumve iryo jambo rivuye mu kanwa kande ka Yesu. Uyu mugore ntabwo yari afite uburenganzira ku masezerano y'abana b'Imana y'Abisirayeli. Ntabwo yari afite uburenganzira. Yari afite umwana we meze nabi. Abona Yesu akiza abarwayi, akora ibitangaza. Nawe araza aza gusaba gukorerwa iki? Igitangaza. Nawe yarasabye. Bagerageza abigishwa gusanga Yesu avuga ngo uyu mugore umwana we wamufasha. Wahageze. Yesu arahava ajya mu gihugu cy'Itiro n'i Sidoni. Yego. Umunyakananikazi aturuka muri icyo gihugu, arataka cyane ati umva, mwami mwene Dawidi. Mwami mwene Dawidi. Arimo arasenga, sibyo? Arimo aragira gute? Arasenga. Yego. Mbabarira. Umukobwa wanjye atewe na dayimoni cyane. Ntiyagira icyo amusubiza, aramwihorera. Nuko abigishwa be baramwegera baramwinginga bati, uretse gatoya, urimo urabyumva? Uyu ni umuntu wagiye gusenga, Imana igira gute? Iramwihorera. Yaceceka ngo ntiyagira icyo agira ate? Nuko atumvise, yarumvise. Yumvise gutaka k'uyu mugore, n'icyifuzo cye cyari gisobanutse. Icya kabiri cyari kibabaje. Ariko Yesu agira gute? Aramwihorera. Ntiyagira icyo amusubiza. Nuko abigishwa be baramwegera. Baramwinginga bati, musezerere. Nicyagiye byanga ukajya no gusengesha mu bandi bahanuzi, ukajya kwinginga abandi bagusengere, ukirukanka. Abigishwa bajya kumwingingira. Mwigisha agira gute? Musezerere. Komeza usome. Musezerere kuko adutakira inyuma. Kuko aradutakira inyuma. Gutaka kwari gutitirije kugeza ubwo bumva umugore nawe yaremeyeho, yanze kuva inyuma, arayasenga. Niba ari ay'irindwi, niba ari aya 30 arayasenga. Ariko Yesu yagize gute? Yacecetse. Arabasubiza ati sinatumiwe abandi. Ntabwo yabwiye umugore, arimo arabwira ababigishwa abandi b'abahanuzi bagusengera abandi. Arababwira ngo sinatumwe
abandi, sinatumwe ku bandi, keretse intama zazimiye njye natumwe ku ntama zazimiye zo mu muryango wa Isiraheli. zo mu muryango wa Isirayeli. nawe araza aramupfukamira aramubwira ati, Umugore aba arabyumvise, arangaraza aramupfukamira ati, mwami mwana ntabara. ntabara. aramusubiza ati, si byiza kwenda ibyo kurya by'abana si byiza kwenda ibyo kurya by'abana ngo mbijugunyire imbwa. ngo mbijugunyire imbwa. Buhagaze ahangaha niho nzana ingingo yo kumenya uburenganzira bwawe. Hari ibyo udafitiye uburenganzira, hari n'ibyo ufitiye iki. Uyu mugore yazize iki? Kutagira uburenganzira ku byo arimo asaba. Nta kindi yazize. Ni ukuri yari ababaye, yari aruhijwe, yari afite ikibazo cyumvikana, ariko nta burenganzira yari afite. Metero ingingo zaramufataga. Ese ashimwe cyane. Aranasengesha, n'abigishwa baraza baramwingingira. Yesu arababwira ngo mwindushya, ntabwo natumwe kuri abo bose, natumwe ku ntama zazimiye n'ab'inzu ya Isirayeli. Umugore aranga ajya mu ya 40. ati ntabara. Yesu aramubwira ngo ntabwo si byiza gufata ibiryo by'iki. Uvuga ngo abana bafite uburenganzira kuri ibyo biryo, ariko we ntafite. Wafata ibyo kurya by'abana ngo ubihereze iki? Ariko Imana igushubije utyo, we wayagomamo amasengesho, wagaruka. Umukecuru, uyu mukecuru niwe wari umukecuru, niwe wari inkumi, sinzi uko yaranganaga. Ngaho komeza wumve. nawe ati ni koko mwami. ni koko. ariko imbwa nazo zifite uburenganzira ahantu zirya ubuvungukira utwaguye bugwa buvuye ku meza ya ba nyirazo. tukava ku meza ya ba nyirazo tukajya hasi. Ni imbwa zitugiraho uburenganzira. Noneho rero agiye guhabwa ubuvungukira. Yamenye iki? Amenya uburenganzira bwe. Ni koko ntabwo imbwa zigomba kujya ku meza, ariko zitegereza iki? Zashimwe cyane. Amenya icyo kuvuga, aravuga ngo imbwa zifite uburenganzira ku buki. Ntizifite uburenganzira ku meza, ariko zibufite. Abumenya Imana yamukoreye igitangaza. Umva icyo avuga. maze Yesu aramusubiza ati, mugore, kwizera kwawe ni kwinshi, bikubera uko ushaka. Umukobwa we ahera akarakira. Komeza hepfo icyo Yesu yavuze komenti. Yesu avayo ajya ku nyanja y'i Galilaya, azamuka umusozi aricara. Abantu benshi baza aho ari. Aho buhihoreye ubwo Matayo ntabivuze. Undi wanditse yaravuze ngo ni ukuri ndababwira ko muri Isirayeli hose ndabona umuntu ufite kwizera nk'uko uyu mugore. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Icyo nshatse kuvuga ni iki? Uburenganzira. Uyu mugore ikintu cyamubuzaga uburenganzira kwegera ameza nuko adakomoka mu muryango w'abakebwe. She is not born again. Right? Si ubwoko bw'Imana. Ntabwo yakebwe, ntari mu isezerano ry'Imana. Abasaba bagahabwa. Icyambere bagomba kuba bakijijwe. Igihe cyose utaravuka ubwa kabiri. Haleluya. Ntabwo ubwinshi bw'amasengesho yawe butuma Imana ikora. Iraceceka niyo wavuga ukanavugisha n'abantu. You need to be born again. Yesu ashimwe cyane. Igihe utaravuka ubwa kabiri, uburenganzira bwawe buri kutuvungu. Buri kubuvungukira, ntabwo buri ku meza. Ariko umuntu umaze kuvuka ubwa kabiri, wa undi wacunguwe na Kristo, amucunguje amaraso yaho twasomye, ari byo byitwa kubabarirwa ibyaha. Haleluya. Yahawe uburenganzira bwo kwegera ameza. Umuntu rero usabira mu burenganzira
n'ijwi rye n'imvugo ye ntisa n'iy'utaka ngo ndakwinginze ntabara. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ugomba kumaramaza kuko Imana irahamba, irakomeye, ntabwo ari iy'imikino, si n'ikigirwamana, ntabwo uyitekenika, iza abana bayo. Ntabwo tuyibwira ngo kanaka n'umwana wawe, irabizi. Jyewe mbasha kukurambikaho ikiganza hano nkagusabira ibintu Imana itari buguhe, kandi ukamva imbere uzi ko ibiguhaye, ariko yo kuko ikubona utabikwiye. Uwiteka Imana yacu ntabwo ari umunyedini, nta n'idini. Uwiteka si umurokore, Uwiteka si umuporoso, si n'umunyagatolika, si n'umubatisiti, ni Uwiteka. Ntabwo ari umurokore. Haleluya. Yesu ntabwo ari umurokore. Bwana sifiwe. Haleluya. Kuko ntawe wigeze amurokora, kuko nta n'icyo yamurokoraga, ahubwo niwe murokozi, ni umukiza, ni umucunguzi, ni twebwe barokore. Abarokore ni abameze, ni abatabarwa, kuko umujura yaraje abiba destiny zabo, abahindura imbata z'ibitari ibyabo, babaho ubuzima badakwiriye kubaho. Araza araturokora. Ni umukiza, ni umurokozi, ni umucunguzi. Umwanzi akaza akavuga ubwo murokotse rero mujye mu idini. Ntabwo turi abanyedini, ntabwo Imana ari idini, ntigira idini, nta nubwo ari umunyedini. Uwiteka ni Imana, ni umuremyi w'ibintu byose. Buri kintu cyose agifitiye umurongo wacyo. So icyo Imana ishaka ni ikintu, ubusabane si idini. Mbwira mugenzi wawe, ni ubusabane si iki? Si idini. Ni ubusabane si idini. Mu busabane niho hagena uburenganzira bwawe. Ibyo usaba n'ibyo udakwiriye gusaba, ni mu busabane. Ni mu buki? Ni mu busabane. Nsomerayo urwandiko rwa Yohana rwa mbere, igice cya 5:13. Ndangiza iyo ngingo. Yohana wa mbere 5:13. Ibyo ndayibandikiye mwebwe abizeye izina ry'umwana w'Imana. Yego. Kugira ngo mumenye yuko mufite ubugingo buhoraho. Mufite ubugingo buhoraho. Kandi iki nicyo kidutera gutinyuka imbere ye. Dore abafite ubugingo buhoraho, ikibatera gutinyuka bakaza imbere y'Uwiteka Imana, nuko twumva. Abangaba ntago baza bafite ubwoba. Nuko atwumva. Subiramo neza uwo murongo. Nuko atwumva. Ikidutera gutinyuka imbere ye nuko atwumva. Iyo dusabye ikintu nk'uko ashaka. Iyo dusabye ikintu nk'uko ashaka. Haleluya. Amen. Iyo dusabye ikintu nk'uko ashaka. Reka mbabwire, abana banjye ntabwo ibyo bansabye byose ariko mbibaha. Ngo ni urugero rworoshye. Ntabwo ibyo bansabye byose ariko n'igihe mbishoboye byose siko mbibaha nk'uko babisabye. Keretse usabye ikintu nanjye numva nshaka ko abona, icyo ndakimuha. Niyo ntagifite njya kugishaka. Bwana Yesu asifiwe. Kumenya uburenganzira ufite. Nshuti yanjye, senga nk'umwana usaba se. Sengera mu busabane. Niba buri hasi, umenye kuri kure y'ameza, zamura urwego rw'ubusabane. Yesu ashimwe cyane. Emera Yesu amaraso yakweze agutunganye, kugira ngo ubutunganiye kwakira byose wifuza cyangwa ukeneye. Imana igusubize muri destiny. Tugiye gusenga mu kanya gatoya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunganira Kristo udashaka kwigaragaza imbere y'abantu, ahubwo zamura urwego rw'ubusabane bwawe na Kristo mu ijambo rye. Usabe utinyutse, we gusenga n'ubwoba, we gusengeshwa n'ubwoba, usengeshwa n'uburenganzira kandi utinyutse.
ese ashimwe cyane. Usengeshwe n'uburenganzira ufite ku Mana, utinyuwe n'ubuntu bw'Imana buguhindukiye ubwenge no kumenya, udashingiye ku bindi bintu ahubwo ushingiye ku buntu bw'Imana buguhindukira ubwenge no kumenya. Ntabwo ukeneye approval y'umuntu uwo ari we wese, ukeneye iy'Imana gusa. Yesu nashimwe. Iyo ngingo murayumva neza? Haleluya. Uyu mugore ikintu cyamuhesheje kurya ku by'abana, ku by'imeza y'abana, akarya ibiryo by'abana, ni ukwizera yagize. It was faith that raised her to the table. Haleluya. Kwizera kwamukuye mu bunyamahanga yemererwa. Kare byagaragaza ko gukiranuka, Yesu icyo yashaka kwigisha nuko gukiranuka aje kwamamaza no kwigisha atari uguheshwa n'amategeko n'imigenzo, ahubwo ari uguheshwa no kwizera. Ariko yagombaga kubigisha ahereye muri known to the unknown. Yabigishaga ahereye mu byo bamenyereye bazi, basanzwe bazi, kugira ngo abone uko abinjiza mu bishyashya bije azanye, kugaragaza ko umunyamahanga n'umunyamasezerano bose bahuzwa no kwizera. Gukiranuka kuduhindura abana, tukaguhesha uburenganzira, ntabwo ari imigenzo, si amategeko, ahubwo ni ukwizera Kristo. Nicyo cyatumye avuga ngo kwizera kwawe ni kwinshi bikubere nk'uko Yesu ashimwe cyane. Ariko iyo utarakizwa, nawe ubizi mu mutima wawe, ubeshya mu itorero ko ukirijwe, utwiyereka ko ukijijwe, ariko umutima wawe urabizi, nawe urabizi, inshuti yanjye, hari ibyo usengera utabifitiye iki? Uburenganzira. Uburenganzira. Hari ibyo ujya imbere y'Imana ukabisaba utabifitiye iki? Uburenganzira. Imana igaceceka, yakumvise ariko yagize gute? Yacecetse. Wanakomeza gusakuza ikavuga ngo ntabwo nafata ibyo kurya by'abana ngo mbihereze iki? Imbwa. Kugeza ubwo umenya uburenganzira. Ne gutinda aho ngaho njye ku ngingo ya kabiri. Ni saa ngapi Emma? Harabura? Emma, zarenze? Mumbabarire. Mumbabarire rwose, mumbabarire. Ingingo zayivuga ejo ya kabiri. Amen. Soze. Dusoze. Nisoze. Iya kabiri ni ukumenya ubutware twahawe. Ubutware ufite. Hari ibintu ufiteho ubutware utazahabwa no gusenga, uzahabwa no gutegeka. Bwana sifiwe. Umwanzi abyicariye kubera ko ibyo ngibyo bidakurwayo, bitanazanwa no kwiyiriza, bizanwa no kubimenya ugategeka. Hari ikigero n'igipimo cy'imbaraga duha twebwe, aho yavuze hariya ngo tumenye imbaraga izo aduha twebwe zo kugira gute? Zo gukoresha. Hari ibintu tujya kumusaba yaraduhaye imbaraga kuri byo, dutegeke bibeho mu izina rya Yesu. So ibyo dukeneye muri destiny yacu bigomba either kuba bituruka mu byo dusaba dufitiye uburenganzira tutarabona, cyangwa mu byo dufiteho ubutware tugomba gutegeka bikabuza, tugategeka imbaraga zibyicare zikabivaho. Haleluya. Iyo twahishuriwe ibyo, aravuga ngo tumenye n'imbaraga, tumenye uburenganzira, tumenye n'imbaraga. Ibyo bintu bibiri bihindura ubuzima bw'umukristo, bihindura ubuzima bw'umurokore, ukava ku rwego ujya ku rundi rwego. Nagira ngo mbabwire, ntabwo gukora kw'Imana kugaragazwa n'ingano y'ubutunzi ugezeho. Gukora kw'Imana mbere y'uko isi kubona, kubanza kumenyekana mu mutima wawe. Haleluya.
kubanza kumenya uburenganzira bwawe ufitanye n'Imana. Hari ibyo uzasaba ikavuga ngo uretse. Yesu ashimwe cyane. Reka mbaho urugero rw'ubuhamya ejo mwebwe nk'urubyiruko. Maze iminsi ukwezi kugiye kuba kwa kabiri twimukiye mu nzu yacu njyewe n'umuryango wanjye. Amena. Nawe tugezeyo mu ijoro rya kabiri turyama, tugiye kuryama. Kuru mama muramuzi arambwira rero ushima Imana kuko Imana yakwibutse. Urumva naramusubije ngo iki? Ndamubwira nti oya ntabwo yanyibutse. Ati ntabwo yanyibutse kubera iki? Ntabwo yigeze inyibagirwa. Na cya gihe nari kumwe nayo. Ntabwo inzu ari igaragaza Imana. Ashaka ni fact umuntu ufite inzu nziza cyane muri iki gihugu ni indaya, ntabwo ari umupasitori. Noneho tugiye gupimira Imana mu nzu, Imana y'indaya yaba iruta Imana yanjye. Turumvikana? Ntabwo Imana ikwibuka kubera bya bindi, irakuzi ikwibagiweho n'umunota n'umwe ntiwarara. Bwana sifiwe. Dukeneye kubohoka muki myumvire nk'uko twigaga ejo. Ndabwira mama oya na cya gihe ndi mu bukode ntabwo iteka ari yanyibagiwe, ahubwo twari kumwe mu bukode twaragendanaga. Na cya gihe no mu bindi no kuri moto ntabwo yanyibagiwe. Ubu rero nintangira gutwara imodoka yanjye baravuga ngo Imana yamwibutse. Ntabwo yari bwizabinyibutse. N'uyu munsi turi kumwe. Ntabwo yakwibagiwe rero. Ntabwo yakwibagiwe. Uwiteka ari kumwe nawe. Haleluya. Hari ibyo dusaba dufite uburenganzira tutarahabwaho, tutarabona, ariko tubifitiye uburenganzira iyo twabimenye ko turi abana tukajya imbere y'Imana. Haleluya. Twizeye ko icyo dusaba akiduha kuko tukimusabye nk'uko agishaka turakibona. Icya kabiri, hari ibyo yaduhayeho ubutware bidasaba ko ujya kubisaba, ahubwo uhaguruka ukavuga ngo iki kintu kiri iwanjye kiri mu buzima bwanjye si cyanjye kandi nahawe ubutware hejuru yacyo. Imbaraga zikibesheje ndazitegeka ziveho. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Yego uko niko gusenga ko mukristo kukwinjiza muri destiny. Ndasoje sinkivuzeho cyane, ariko nimbona undi mwanya nzakivugaho cyane tujye no mu byanditswe. Ariko aravuze Paulo ngo ndabasengera ngo muhabwe guhishurirwa no kumenya imbaraga izo aduha. Ntabwo ari ukuduha ngo tuzambe nk'umwambaro, ahubwo zidutegekesha, ziduha gutegeka. Umwanzi watwibye uyu mugoroba buri cyo ubona wibwe mu buzima. Haleluya. Hari ibyo wibwe bitagomba kuva mu ijuru biri hano ufite ubutware. Nubihagurukira ugatangira kuvuga ngo iki ndagishaka mu izina rya Yesu. Imbaraga zikicariye ndazi mfite ubutware hejuru yazo, nzitegetse kukivaho. Biratangira gukora mu izina rya Yesu. Haguruka ku birenge bya dusenge. Haleluya. Icyambere ni ubushomeri.